Mwavaga ikiburi. Yari ari kunyambura impeta Kandi wa zanjye. mukobwa, nkubwiza ukuri. Iki se? Ibintu uzazanira muri rugo, Mbese njye yari ari nzayifatisha amaboko abiri. Yaranyamburaga impeta zanjye. Ubundi se wajyaga hehe? Wajyaga he? Nari ngiye ku gasoko. Reka twumvikane, umukobwa we. Ubundi izo mpeta, kwanza aho nshaka mu rugo rwanjye, izo mpeta sinzishaka, sinzishaka. Kandi ndikubwiye ubyumve, ndabikubwiye ubyumve, ndabikubwiye ubyumve, sinzishaka. Ariko ubundi by'izi mpeta zabaye ikibazo ahantu hose. Ngaho kwa marene, ngaho kwa papa, ngaho kumva ahantu hose. Ubundi ibi bimeta wabisubiza nyirabyo, ko ndiba bigiye kuzaneza ibibazo. Ho. Ahantu hose izi mpeta zabaye zirimo umuvumo, zirimo iki? Ndaje umva, uretse nzabisubiza nyirabyo, kuko ndabona bigiye kunesha umutwe. Ntabwo sinzi kabisa, nzabisubiza nyirabyo ubundi wabimpaye. Se abantu ba hano nta barimo ra? Bavuge ko bakiryamye. Mwaramutse neza. Batanga uburyo bubyukiye abantu. Ariko se koko Mana yanjye. Baramutse se, mwadukunda. Yesu we! Eh? Ntabwo se ubu ibyo ni ibintu bagakwiye kumbwira koko? Ntamuzi se? Ndamuyobewe njye, ndamuzi ni ukuri. Eh? Bigenzwa n'iki muri iki Ariko gitondo? se ko tuzi yuko uri umwana mwiza, byagenze gute? Umva, kubera ubugambo bw'abagore nibwo bwatumye nanjye mpinduka. Ese mu bugambo bw'abagore njye nanjye ndimo? Uza no ku Nanjye ndimo koko? Wifate. Iyaba nawe utari urimo, iyaba nawe utari urimo. Ntabwo nageze ahawe. Nturimo urambwira gutyo, nturimo urambwira gutyo. Hari kera, hari kera. Ntimutanga na karibu se nibura? Urasiba iki ko utari burenga aha ngaha? Si umukobwa bitebye. Ntabwo uri burenga aha. Ahubwo uraze, sohoka hanze, gira vuba. Sohoka njya he? Vayo hano hanze, ubwire hano. Mubwire iki? Ngo iki? Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Ubugambo usigaranye. Apana, icara hano ahubwo. Nicara icyo ariko. Oya, Uranyicaza kubera Kimba aho ngaho. Nimba uta nunibeshye, ndagutera ngo ukubite hasi, ndagutera ngo ukubite hasi. Uterura. Ndeba neza, unyitegereze, njye nagutera nkagukubita Ngaho hasi. nterura. Nterura hano, iravuga wamahera. Genda gutimbagura ahubwo. Icara hano. Nicara. Iravuga. Si ibiki? Icara hano, icara hano, mbanze nkubwire akanzanye byawe. Akakuzanye si ibiki? Nta soni. Ntabwo kuki wigize ingare, mukobwa? Eh, kuki wigize ingare? Ubu mvuye Umva, iriya. cara hano. Iki se? Mbabarira. Nunara ndagukubita ingumi ze ahubwo z'amenyo kugira ngo ubyemere. Umugore w'injajwa wirirwamo, erega urifasha uza. Ese wowe uri iki? Wowe uri iki? Wowe uri iki? Ikintu kinzanye urakizi, ikintu kinzanye urakizi. Wongere mbivuga rimwe, kabiri, gatatu. Wabuze. Nkeneye impeta zanjye. Umva, tega Impeta amatwi si wumve, cyangwa mbwira ngo Hari impeta ushingure. zawe mfite wampaye. Soni. Ayo bampa yose ndayafata, niba ashaka bampe na 50. Ahubwo uyu mugabo, uraho boss? Uraho neza. Bite? Ko mfite imari, ntabwo warebamo? Marihe? Ni iyi telefone, ni iyi telefone, nta kibazo ifite, nyimaranye ibyumweru 2 gusa. Telefone? Yego, ni iyanjye, nta wundi, ni jye wayikuriye mu iduka. Reba, itegereze rwose, nta kibazo. Okay. Reka tuyatse turebe. Atsa, nta kibazo, iraka, umuriro wayo ni intego, ni nzima, ni iyanjye bwite, nta nubwo irakorwamo na mba. Reba telefone, wireba jye, reba telefone imaramo mu muriro ibyumweru 4 utarongera gucaginga, nta kibazo ifite. Turandikiranwa, ndaguha n'ibyangombwa byanjye ufotore, ariko mpa amafaranga, ni akabazo nshaka gukemura hariya mu rugo. Iyi telefone ni iyawe? Nyuma yaho nkazagura indi irenzeho kurushaho. Telefone ni iyawe, nta Ni kibazo. iyanjye rwose, n'igihe wayiguriye jyewe ubwanjye. Ni iyawe? Reba, reba, hari ikibazo uyibona Se na se? Nabibwirwa n'iki? None se ko mbona undebaho kugira reba telefone. Maranye igihe kingana iki? Ibyumweru 2 gusa. Ni akabazo mpuye nako ko kugira ngo nkakemure, ni umugore wanjye uri. Wenda kubyara. Ni icyo, nta kindi. Mva hejuru, mare. Nta soni, ntuva hejuru. Wari wabona iki se ahubwo? Mva hejuru. Wari wabona iki? Ushobora nijya kumva numva wifata urantuka kuri telefone. Njyewe ushyira kuri telefone kubera iki? Nagututse Ushyira kuri telefone nuko kubera iki? nari ndi ahantu hari abantu. Nicyo kinzanye rero, kugira ngo mbanze menye neza ngo kubera icyo Ese wabaye wanditse injajwa kuva ryari? Inde? Wowe. Inde binjazwa nkanditse? Narakubahaga, ariko kugeza N'ubundi kuri iyi ugomba kunyubaha nk'uko wanyubahaga mbere. Ibintu byo kwifata ukazajya umukira kuri telefone uzi neza ko ni marene wawe. saha. Ubundi ugenda Uranyumva neza? ryari? Ntabwo bakubwire nakuvuna jyewe. Uvuna nde? Ibintu urimo ni ibiki? Hanyumvira ra. Bwana, guteza amatwi. So nawe ako gasuzuguro ugira ni ak'iki? Utumuka utaha iwanyu. Agasuzuguro ugira ni ak'ikira? Ntasuzugura, wowe usuzugura gake. Ubu se urireba ukizamuka, ubu ufite ibiro bingahe? Ibyo Ufite ibiro bingahe ku buryo ntibikureba. wakwigira muremure, ukigira umuntu wa hafi? Namaze, ukipanika. Namaze. Umva Ibyo nkubwire mfite rero. byose, ibiro byose. Uva nkubwire, ikintu kinzanye urakizi, icyo ni icya mbere, sibyo? Nkeneye kukiganiraho njye nawe turi babiri bitaraba nabi. Ntatunganira. Nkeneye kubona impeta zanjye byihuse. Impeta Nta zawe. Nta kindi. Ako mare. Nta kindi. Nyamara ni akamunani ushaka. Nibashaka ka cyenda, uva nkubwize. Ejo bundi ngo umukobwa wawe ngo yantware impeta, ngo iki n'ibiki. Ubu muri uyu mujyi wa Kigali, ntuzi Kigali ari nini, niwe ufite impeta zimeze kuriya wenyine? None ibyo namubwiye ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Wigeze umanana Ntabwo mu ari nzu ibyo, yawe, mu mukobwa. cyumba cyawe? Tega amatwi ubanze Umbwira wumve iki? neza we, urumva? Kandi uri kunyiyenzaho. Akumena amajipo. Uyamene. Njye nayamena nubwo hano ari iwanyu, urumva? Nayamena. Toka we, koma. N'ubu urimo ni ibiki? Umana aho. Ibyo ni ibiki koko? Koma, nta soni. Umva nkubwire, nkeneye impeta zanjye, bitabaye ibyo ngibyo tugomba kubipfa. Nawe nta mpeta zawe. Byihuse. Twari izo Ngo wampaye numvise ngo ni cyangwa z'abatubuzi zawe, ngo zisigaye zarabaye ngo abagabo bawe. Wabaki? Abatubuzi. Izo se wazikuye he? Ngo iki? Amakuru yose ndayafite, Bivuga mukobwa. umunwa wawe ko Genda, yafite amakuru yose. Abagore Ibyo b'injangwe wigize Mana byose yanjye. genda bikwiyame, urumva? Biraje binagaragara ahubwo kugira ngo Igihe ugende. ukora icyo ushaka. Ibintu burimo ni Ukora ibiki? icyo ushaka. Ariko narumiwe. W'umucwa. Ariko abakobwa b'iki gihe babaye bati umugabo nk'uriya mumaranye igihe kirekire, mwari mufitanye gahunda yo kubana, kandi n'igikurikiyeho ibintu byose byari byaraguzwe, byara kumusebya imbere y'abantu nka bariya bangana kuriya. Nkawe w'umukobwa, nk'umuntu wese uba waratumiye cyangwa twatumiye, tuzi ko ugomba gukora ubukwe, ubu ntihagira umuntu umenya ko byarangiye utakibukoze, bazagufata gute, mukobwa? Ubu se n'ubundi ni umuntu uzakwemera? Ariko ngo ufite n'abatubuzi, nta kibazo, nta kintu bitwaye, ibyo ni akazi kanyu. Numvise ngo murimo muranateretana, niyo makuru ahari, niyo makuru ahari. Yawe ni nyamunsi na Mvana nakubwira n'akandi Umbwira kantu iki se? karuzi, nkeneye impeta zanjye zose. Bitabaye ibyo, Nta mpeta bitabaye zawe ibyo, natwaye. kuwa gatandatu naje ndi umwe, turaza turi uwa babiri na papa warabahari hano. Ibyo byose uzabivuge, byose uzabivugira aho ngaho. Umva nkubwize ukuri, uze kuzireba neza hagati hano zanditseho amazina yanjye yose, ubimenye neza, urumva? Urumva? Ukomeze umbyinjyane umutwe nawumena kugira ngo ubyemere. Nta soni, siko wigize umuntu ariko wumva uhaza iki? Wumva uhaza iki? Wumva uhaza iki? Wumva uhaza iki? Ubu uzamuwe no gutongana. Wumva uhaza iki? Ubu ukataza imihanda yose. Njye nakubwiye ngo nanze kugira ibintu birebire, ahubwo wowe niwe ushatse kubigira birebire kugira ngo ubyemere. Ku wa gatandatu umugabo wanjye azaza, papa wawe azaba ahari, nawe uzaba uhari kugira ngo ubyemere. Niwe uzatubwira aho yaziguriye, urumva? Azane n'umuntu baziguranye kugira ngo ubyemere. Hanyuma uzasubiza papa wawe aho izo mpeta wazikuye, uvuge n'uwaziguhaye n'uburyo ahubwo wanazinyibye. Wagisambo we, ko gisa gusa. Wari wambona? Hahita ugenda, toka. Nawe, toka Ah, nawe. mukaritasi. Nawe. Angalia kidogo ko manini yako. Manini yako Toka. nawe. Tu genda, guma aho ngaho wicaye kuri iyo ntebe, genda, toka, genda we. Ariko nanjye ndimo ndakina ibintu ntazi ibyo ari byo nabyo. Mbwiye ko ziriya mpeta zanditseho ngo amazina ye, nanjye ndaho ndasamye, sinzi n'ibyo ari byo. Ambwiye ko zirimo amazina ye n'imbere, kandi icyo kintu sinigeze nyireba. Kanze njya kureba, kanze mbirebe. Nangahe? 150,000. Nayiguze 300, ariko ubu nayihanantuye kubera ikibazo mfite. Ndashaka gukura umugore mu bitaro wabyaye. Magana? Nayiguze 300, ndashaka 150. Urashaka 150? Yego, kandi ndabona ikubereye, kereka niba nta mafaranga ufite. Amafaranga arahari. Niba hari rero, mpa amafaranga utware telefone, turandikiranwa. Kandi ni iyawe. Ndaguha n'ibyangombwa. Kandi ni iyawe. Yego. Tugende twandikirana. Turandikiranwa, nta kibazo. Tugende. Tugende twandikirana. Tugende, kereka niba nta mafaranga ufite. Tugende. Niba nta mafaranga ufite, umbwire nikomereze. Tugende twandikirana. Sawa. Nta kindi. Ni hano. Eh. Reka twinjire mu kuzana urupapuro. None se warekereza aha ngaha? Wenda no nigende, cyangwa se umpe ibyanjye nigendere. Reka ajye kuzana urupapuro, twinjiremo, ntugire ikibazo. Ehe, oya, ntabwo ndengaho. Mu bipangu byanyu haba harimo n'imbwa, ntabwo ndengaho ahubwo. Ariko se ko wagira ngo hano ntuhazi? Ariko aha si Oya, nta kibazo, urabona ko si wowe ejo bundi warwaniraga aha? Uyu mukiriya nawe nitesha mutwe, mpa amafaranga cyangwa umpe telefone nigendere. Ntucika. Mpa telefone cyangwa nigendere. Nakuvumbuye kare. Umvumbura iki? Wowe na mwene wanyu wa mupasitori w'ibinyoma, urabyibuka? Mwene wacu ni wa mupasitori w'ibinyoma sha, uretse urye mbye. Muzehe. Ugasa n'ukora iki wowe? Muzehe. Urugo rwanjye. Ugasa n'ukora iki? Muzehe. Mbwiza ukuri, ugasa n'ukora iki cyo kubaza? Ntabwo uyu munsi ndi buvuge amagambo menshi. Kubera iki? Ugasa n'ukora iki kuri mbaza ngewe? Ugasa n'ukora iki? Nta byinshi ndi buvuge. Narakwirukanye. Narakwirukanye. Akira telefone yawe. Mpaye. Njyewe ntabwo nzaba nkamwe, ahasigaye mugume mu byo murimo. Iyi ngiyi ivuye kuba bari bayibye. Ariko Iyi ngiyi ivuye kuba bayibye. Yego. Se kuri hano? Mwiriwe neza? Mwiriwe. Makuru? Uraho, makuru se? Neza. Wicaye hano se? Ya, nicaye hano ndi kurefureshinga. Uri gufata umuyaga wo mu kirere? Ewe, nari nje kukureba nanjye. Nigeze kwerekera ahandi. Oya, nari nje kukureba, nari nje ngo tuganire icyo nashaka ko tuganiraho. Reka tujye mu rugo. Oya, witirirwa ujya mu rugo, nanjye nakwicara, nta kibazo. Nta kibazo, hano nta ribi. Uretse Oya, reka. Utanu. Nta kibazo, reka nicare kuko n'ubundi na hano ni heza. Okay. Andi makuru se? Amakuru ni meza, niko Abanyarwanda tuvuga. Naho meze neza. Cyane, kwa kundi nyine. Ni kwa kundi kuko Nanze kuvuga nanjye nkawe ngo ni kwa kundi, kuko ibyinshi urabizi. Ah, wahora n'iki wa muntu, ko bitoroshye. Ubwo nari nje kureba nyine Ngo mbwire tuganire iby'abatubuzi ku se? kibazo cy'uriya Ko mutubuzi. aribyo bigiye kuzatwica. Wabyihoreye wa muntu we, ko bitoroshye noneho. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye ubu ngubu. Agashya ni akahe rero? Agashya ko ari twinjira. Umukobwa nagiye kumureba iwabo. Maze kujya kumureba iwabo mu gitondo, nsanga babyutse, ariko sha umukobwa yaranyishe. Wanamenya ko ari wa mugeni wawe. Reka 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 reka, habe na mba. Kuki? Wagiye mu rugo. Yabaye mubi, ntiwanamenya ko ari we. Yarantutse, ambwira nabi, ndikanga. Ubwo naragiye ndamuganiriza, ndamubwira nti: "Se bimeze bite? Impeta zanjye kare ko nabonye wanjyaniye impeta, nkaba narazibonye ko ariwo zifite, hakaba hari ikimenyetso kinyereka ko ari izanjye, nkaba mbikubwira ukanyizunguzaho. Uzi ukuntu yanyizungujeho, wamenya ko ari we?" Ariko Mana yanjye, yarantutse, aranshira, ambwira nabi mbese. Yewe, ngo nimba Nizere ngo ko mutarwanye. Wiki twari tugiye kurwana habuze gato. Ndamubwira ati: "Reka nkubwire, ibi bintu nkoreye ntabwo bizaguhira." Nari nijyanye njyenyine ngira ngo mbashe kuba navugana nawe ikibazo cyanjye, nawe tube uwa babiri, kugira ngo hatagira undi muntu ubyumva, tukabivuga mu magambo makeya. Ariko we yarabyanze, antera utwatsi, arambwira ati: "Umva nkubwire, nushaka uzazane na polisi." Niko Umunyarwanda yambwiye. Ndamubwira ati: "Rero..." Ugiye kuzabera marraine arangije arakora. Yarambwiye ngo nta bya marraine wanjye, ngo niyo abimenya ngo ntabwo nari kumubera marraine, ngo ntacyo ndicyo n'ubundi. Arananshira mu maso we kugira ngo ubibone. Njyewe ikintu nakoze, nambwa: "Teka nkubwire, izo ni impeta zanjye umugabo wanjye yanguriye. Ikindi cya kabiri, naje njyenyine. Mu kuza njyenyine hari impamvu, nawe urayizi. Ariko mva nkubwize ukuri." Naramubwira ati: "Nimba wanze ku neza, njye nawe turi uwa babiri, wa gatandatu ngomba kuzana umugabo wanjye." Kuwa gatandatu wa ryari? Ejo ngomba kugenda rwose nkamuzana. Ejo? Ejo. Ubwo rero mu bintu ndaguhamagariye by'ibanze ni icyo kibazo, hanyuma nawe ukazamperekeza, njye nawe na papa we azaba ahari, hanyuma twicare, abanze asobanura aho izo mpeta yazikuye. Umugabo wanjye niwe uzi ngo impeta yaziguriye hehe, arahazi. Yewe, impeta zanjye ziriho izina mo imbere. Nta mpamvu rero yo kuvuga ngo impeta ngo nize, ngo ibi n'ibi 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 kwa nini. Ubu se nizere ko ukuri Wiki? kugiye gushyirwa ahagaragara? Ahagaragara hariya niho bigomba kugaragarira bidatinze. Rega neza ujya kure se. Ariko se Cyajya ubyihorera. Ubu se nanjye ntegure kuzaza? Ahubwo umva nkubwire akantu keza, uzaze tujyane. Uraba atari byo wari uje kumbwira ngo Uzaze. witegure. Uzaze nawe tujyane, witegure tujyane rwose, urebe kuri. Iyo ni ingingo. Umva rwose, ndagusabye. Mfite impungenge. Yihe? Imwe yonyine. Yihe se? Uko ngiye muri ririya rugo, wagira ngo umutubuzi yamaze kuroga atabuka. Wijya kure, wijya kure, wijya kure. Icyo nzi cyo, byanga byakunda bizagenda neza. Uzaze tugende, uzaze tugende, uzaze tugende. Wamwambuye telefone, bari bayimwibye, urayimushyira. Ese iyo nkuru warayimenye? Narayimenye, sinayumvise se? Nonese ubwo urumva umuzaniye telefone, agize isoni, yari yarayibuze, avuga telefone yanjye barayibye, agize amahirwe arayibonye, none nawe uyimuzaniye ko azi ko mufitanye ikibazo, nta kindi kintu yavuze. Ubwo rero nawe uhita ufatiraho. Reka nzafatireho, reka Uzaze nzafatireho. tugende. Ese ni ibiki? RIB wayimenyesheje? Wiki ubu umva, ni ukuyihamagara byihuse byihuse. Niba koko uriya mutubuzi nawe nidusanga abifitemo uruhare 100%, na buriya bukwe bwawe bugapfa, urumva? Uravuga ngo niba ahubwo Akanteranya n'umugabo wanjye, nawe yarangiza akagufata, mbese ubukwe bwawe bugapfa kubera we. Nzaruhuka. RIB yihuse, agomba kurara muri gereza. Nzaruhuka ari uko afunzwe. Uwo munsi ahubwo, uwo munsi uri mu biki? Iyo saha. Ngwiki? Nitumara kubimenya, RIB izaba isesekaye hafi aho ngaho.